Hi guys, murakaza neza kuri Zisi Rwanda. Uyu munsi tugiye gutegura izi nyama z'umwijima nk'uko mubibona aha ngaha, inyama ziryoshye kandi zoroshye gutegura. Reka dutangire. Fata ikiro cy'inyama z'umwijima, nurangiza uzoze neza, uzitegure, ukureho ibinure cyangwa se ibindi byose bitari sawa, nurangiza uyikate mo uduce duto duto cyane, nibyo byiza kugira ngo zize kuza kumera nk'aho zaba imboga ushaka kurisha ibintu bitandukanye. Hanyuma nurangiza uzishyire mu gisorori cyawe, ushyiremo akunyu gakeya, hanyuma usukemo ikirahure cy'amata. Amata rero ku batabizi adufasha gukuramo imyanda mu mwijima dushobora kuba tutabona cyangwa se izindi impurete zose zishoboka. Aka kantu nako mukanote kuko ni akantu k'ingenzi. Nurangiza gusukamo ya mata yawe rero, ubishyire ku ruhande ho nibura isaha. Ku ruhande tegura poivron z'amoko yose, njyewe aha ngaha nakoresheje poivron z'umuhondo ndetse n'iz'umutuku, ndazikata mo uduce duto dutoya nk'uko mubibona aha ngaha. Nurangiza gukata poivron zawe, ufate ibitunguru 4, ushobora gukoresha iby'umutuku cyangwa iby'umweru, njye nahisemo iby'umweru, urangize ubikatemo uduce dutoya nabyo, hanyuma ufate coriandre nazo uzikatakatemo uduce dutoya. Nyuma y'isaha rero za nyama zizaba zabashije kuyungururwa, mbese amata azaba yabashije gukuramo amaraso yose ndetse n'iyindi myanda ishobora kuba yari irimo. Nk'uko mubibona ayo mata yari yahindutse umutuku, yungurura za nyama hanyuma amata uyajugunye. Nurangiza ufate ipanu yawe ushyiremo amavuta, ubundi ukarange ya myijima ku kariro gakeya karinganiye ho nibura iminota 15. Hanyuma za nyama nizimara guhindura ibara, ongeramo ikiyiko cya soya sauce y'umukara, wongere ubikarangeho nibura amasegonda 20. Nurangiza wongeremo ibiyiko 2 bya paprika, ikirungo cya paprika narakiberetse. Nurangiza wongeremo akayiko k'ikirungo cya black pepper, hanyuma uvangavange nibura umunota umwe. Hanyuma ufate za poivron zawe wakase z'amabara uzisukemo, uvangavange niburaho umunota umwe. Nurangiza wongeremo bya bitunguru byawe wakasemo dutoya. Njyewe nkunda ibitunguru byinshi, nakase byinshi bishoboka, wowe wakoresha ingano wifuza. Nurangiza ubivangavangeho nibura iminota 2, wongeremo tungurusumu waseye cyangwa se wasekuye, akayiko kamwe karahagije. Hanyuma wongeremo magi. Njye kubera ko nari natetse ikiro kimwe cy'umwijima nongeyemo magi 4, nta munyu nakoresheje, nakoresheje magi gusa. Nurangiza ukamuriremo indimu imwe wakuyemo twa tubuto two mo imbere, ubundi ubivangavange ubireke bishye niburaho iminota 3. Hanyuma nurangiza unyanyagize hejuru za coriandre zawe wari wakase, ubundi warure urye. Urabona ko birasa neza kandi pe byari biryoshye. Njye nabirishije mashed potatoes cyangwa se icyo twita purée de pomme de terre, wowe ushobora kubirisha capati cyangwa umuceri bitewe n'icyo ufite. Mwakoze gukurikira video yacu y'uyu munsi, naho ubutaha. Bye.